twongeye kubasuhuza banyarwandakazi muherereye hano mu Rwanda, mu gihugu cyacu cyiza, igihugu Imana yatwihereye. Banyarwanda muri hano mu mujyi wa Kigali, mu burasirazuba, mu majyepfo, mu burengerazuba, mu majyaruguru, turabashuje kandi tubahaye ikaze hano kuri My Country TV. Ndetse tuboneyeho no guha ikaze tunasuhuza abanyarwanda mudukurikirana muri mu bihugu by'Uburayi, abanyarwanda mudukurikirana muri mu bihugu bya Amerika, badukurikiranira mu bihugu bya Aziya, ndetse no kwindi migabane. Turabashuhuje kandi tubahaye ikaze hano kuri channel ya My Country TV. Nkuko bisanzwe nanone ni Safari Celeste ugarutse tuje kuganira. Ikiganiro cyacu cya mbere twari turimo turakora introduction kubivugwa, turimo turavuga ngo ese ibintu bivugwa koko ni ukuri? Ese wowe iyo witegereje ubona ibintu baba barimo baravuga hirya no hino ari ukuri? Ese nimba ari ukuri weho ubibona ute? Ese umusanzu wawe mu kubaka igihugu ni uwuhe? Mu kiganiro cyacu cya mbere twakoze twari turimo turarebera hamwe, turimo turavuga ko abantu barimo baragenda bavuga ngo igihugu cyacu nta muyobozi gifite. Ese nawe uremera ko koko nta muyobozi gifite? Uremeranya na Ndahimana? Uremeranya n'abandi bose bagenda bavuga ngo iki gihugu nta perezida gifite, perezida yarapfuye? Ese ibyo bintu urabyemera? Nimba ubyemera rero nawe waba ufite ikibazo, ntabwo natinya kubikubwira. Uyu munsi rero nje hano kugira ngo tuganire, nongere mbibutse ko uri kudukurikirana kuri My Country TV, kandi nimba ubona ikiganiro cyacu ukeneye kuzajya utangamo igitekerezo, ukeneye kuzajya ushyiraho comment, turagusaba kugira ngo ukore subscribe, ukore share, ushyiraho na comment z'uko ubona ibintu. Safari Celeste nanone ugarutse, tureye hano i Kigali, umurwa mukuru w'u Rwanda. Reka mbabwire ngo Perezida Paul Kagame ni muzima. Reka mbabwire ngo igihugu cyacu cyubakitse neza. Reka mbabwire ngo inzego zacu zimeze neza. Ahubwo reka mbwire abantu bose bari hirya, bari hino, bari mu bihugu bitandukanye, vuga ngo abantu mwese mukunda igihugu, nimba mu mutima wawe wumva ngo iki ni igihugu cyanjye, vuga ngo this is my country, nimureke duhaguruke. Nimureke duhaguruke turwanye ikibi hakiri kare. Nimureke duhaguruke turwanye ingengabitekerezo mbi itangiye kwinjira. Nimureke duhaguruke turwanye aba bantu barimo barashaka kugira ngo igihugu cyacu cyongere gihure n'ibibazo bitandukanye. Ndetse namwe ndababwiye, ebwe mwese numva ngo muri opposition, muri opposition, nibyo ntabwo tubyanze, natwe dukeneye ko habaho opposition. Abanyarwanda turabikeneye. Ariko se urimo uraopposinga mu bijyanye n'iki? Ese opposition yawe ishingiye mu kuvuga gusa ko umuyobozi w'igihugu yapfuye? Icyo nicyo wita opposition kweli? Ese opposition yawe ishingiye mu gusebanya, harassment, iyo niyo wita opposition? Icyo nicyo wita ngo ibitekerezo ngo ntabwo bumvikana ngo n'ibitekerezo biyoboye igihugu? Reka tubyemere ko ari kubibona, nibyo nyina byiza kubibona utyo, kuko ubibona utyo kuko utari no mu gihugu. Uruciye inyuma ntamenya ikiruri imbere. Ariko ndatumira umuntu wese kugira ngo aze hano mu gihugu, aze hano mu Rwanda, kugira ngo abashe kubona ukuri. Kandi ndashishikariza n'abanyarwanda mwese, nimureke dushire umutima hamwe,
nimureke dusenyere umugozi umwe, twubake igihugu cyacu, nimureke twirinde amagambo. Hari imigabo n'imigambi myiza inzego zacu z'igihugu zidushiriraho, nimureke dushire mu bikorwa. Tureke gutega amatwi abantu bashaka gusenya igihugu, abantu barimo barasebya igihugu. Ese weho waba uri umunyarwanda bwoko ki usenya igihugu cyawe, usebya igihugu cyawe, uvuga nabi abayobozi bawe b'igihugu? Twataye indangagaciro, nta ndangagaciro dufite, ntayo. Banyarwanda ntayo. Umuntu arimo arajya hariya agatangira kuvuga politiki akayihuza na Bibiliya, ibintu biri spiritual, ibintu by'Imana se ubihuza na political system gute? Ni ikibazo dufite, ni ikibazo ndetse gikomeye. Banyarwanda nimureke duhaguruke, nimureke turebe, duhashe ikibi. Hari igitabo kimwe kivuga ngo nimureke turwanye Satani nawe azaduhunga. Igihe kirageze kugira ngo hano mu Rwanda twubake u Rwanda rwacu ruzira amakemwa, twubake igihugu cyacu, twubake iterambere, tuve mu magambo, tuve mu masimwe, tuve mu gushigikira ibitekerezo bipfuye, tuve ku bantu bakeneye inyungu zabo. Yo mpamvu umuntu ajya hariya akavuga ngo ngewe ngo ni perezida wa guverinoma y'u Rwanda, ngiri mu buhungiro. Nawe mbwire, perezida uri mu buhungiro se we urumva icyo atari ikibazo? Nyakubahwa perezida uri mu buhungiro, wenda ntabwo nshatse kugira ngo mupfobye cyangwa iki, ntunanyumve nabi, ariko hindura imitekerereze, hindura imyumvire. Hindura imitekerereze, uhindura imyumvire. Ngwino mu Rwanda rw'Abanyarwanda, ufatanye n'Abanyarwanda twubake igihugu. Ureke kujijisha, ureke kuyobya Abanyarwanda, ureke kuyobya abantu, kuko ibyo ntacyo bizakugezaho, nta na kimwe. Kuko Abanyarwanda turi maso, Abanyarwanda turiteguye. Haba ibintu bikiri nka bya bindi bya kera, ibintu byarahindutse. Turi maso, tuzabo turibo, tuzaho twavuye, tuzi naho turimo turajya. Ndatekereza ko Abanyarwanda ntabwo bakiricishwa ha, Abanyarwanda ntabwo bakira abantu ubwira inkuru, uhimbahimba inkuru ukabakubita gusa ukumva ni ibyo ngibyo. Rubyiruko murimo murankurikirana, babyeyi babyariye igihugu murimo murankurikirana, bagabo mushikame twubake igihugu. Nimureke amatwi yacu tuyavane mu bitagira umumaro, tureke kumva ibintu byamanjwe, tureke kumva ibintu byabiyita ngo nyiza guverinoma zo mu buhungiro. Guverinoma yo mu buhungiro se yahunze rya? None se nimba yarahunze bwo ntiyatsinzwe? Kubera iki yatsinzwe se? Iyo guverinoma iri mu buhungiro yatsinzwe kuko yari ifitiye Abanyarwanda akamaro. Ntabwo yari bafitiye akamaro. Hari icyatumye itsindwa. Iyo umuntu atsinzwe hari impamvu ibitumye atsindwa. Reka nsaba abantu bose bari mu buhungiro baze mu Rwanda, twubake u Rwanda. Undi se mu buhungiro nyihe? Uri mu nkambi y'impunzi. Mu gihe cyashize twabaga mu nkambi, tukavukira mu nkambi, ariko se wowe uri mu nkambi y'impunzi yahagana hehe? Impunzi zahunze iki? Zahunze ryari? Ndanatekereza ko nta mpunzi igihugu cy'u Rwanda gifite kugeza kuri iyi saha. Abantu se biyita ngo ni guverinoma iri mu buhungiro gute? Nta mpunzi u Rwanda rufite.
cyakora u Rwanda rufite abanyarwanda bari muri diaspora, rufite abanyarwanda bari hirya no hino bagiye gupagasa. Yes, abo barahari kandi turabemera, ariko ntabwo dufite impunzi. Myaka 20 n'ingahe, hafi ni 7, nta mpunzi dufite. No, never. Kandi niyo mwana avuga ngo muri guverinema y'u Rwanda yagiye gupagasa, nabyo ni ikindi kibazo. Nabyo byaba ari ikindi kibazo. Rubyiruko murimo murankurikirana rero muri uyu mwanya, nkomeje kubashimira, yaba barimo barakora subscribe, yaba barimo barakora share, barimo barashiraho comments. Ni byiza, ndabashimira, ni byiza. Kandi any kind of comment uzashiraho nta kibazo. Washiraho comment nziza zubaka igihugu, washiraho comment mbi ntacyo bitwaye. Abanyarwanda turiteguye, u Rwanda turiteguye. Ndahamagara urubyiruko mube maso, twitegure duhangane n'abantu bashaka kugira ngo igihugu cyacu bongere bagisubize n'icuraburindi. Nta kibazo na kimwe gihari. Abanyarwanda turahagaze, Abanyarwanda turashikamye, Abanyarwanda tumeze neza. Wenda ibibazo bishobora kuba bihari ni ibibazo dusangiye n'ibindi bihugu, buri muntu ku giti cye, aho bari mu bibazo byo guhangana n'ubuzima, ashaka iterambere, agera ku iterambere n'icyo. Nta kindi kibazo gihari. Ndabashimiye rero mwebwe mwese mwari murimo muranyumva, kandi mwebwe mwari murimo murankurikirana. By'umwihariko weho afashe umwanya wawe kugira ngo ukurikirane My Country TV. Ndagushimiye cyane, Imana iguhe umugisha. Weho wakoze subscribe, ndagushimiye, Imana iguhe umugisha. Weho wakoze share, Imana iguhe umugisha. Weho wakoze comment, wagize neza ku commentinga, Imana iguhe umugisha. Nimureke twubake igihugu cyacu. Nimureke twese mu ijwi rimwe tuvuge ngo iki ni igihugu cyacu. Uvuge ngo iki ni igihugu cyanjye. This is my country and this is My Country TV. Imana ibahe umugisha, murakoze, murakarama, tuzakomeza ubutaha. Ciao ciao.